Aho uri hose ukaba ukunda ibiganiro tukugezaho ndagusuhuje naragushimira cyane. Mu kiganiro cy'ubuzima twaguteguriye kumenya ibyagufasha gukuraho umubyibuho w'inda ukaba wagira mu nda heza. Kugabanya inda tuzi ko ari urugamba abakobwa benshi n'abagore bahorana, ariko no ku bagabo burya nabo ngo ntibakunda kugira umubyibuho ku gice cy'inda. Umuntu wese uzasanga abangamirwa no kuba yabyibuha inda, kuko usanga bitanejeje cyane nko mu kwambara imyenda aho bamwe bashobora kwibona nk'abataberewe. Kwirinda ibinure byinshi ku nda tubibutse ko bidakorwa ngo use neza gusa, ahubwo hari n'indwara zituruka ku kugira ibi binure byinshi ku nda ziri kugenda zihitana umubare munini w'abantu muri iki gihe, harimo nk'indwara y'umutima, umuvuduko ukabije w'amaraso, indwara ya asima, za diabete ndetse n'izindi zitandukanye. Ibi tugiye kukubwira rero bizagufasha no kwirinda izo ndwara. Ibi kandi ntibireba abafite ibiro birenze gusa, ahubwo umuntu wese wifuza kugira mu nda hato, ibiri muri iki kiganiro bizagufasha rwose guhorana mu nda wifuza wirinde, nibyo bita ibicece benshi banga. Turareba uburyo wakuraho umubyibuho w'inda ukagenda burundu, ndetse n'ibiribwa warya bikabigufashamo kandi wariye neza. Mwibutse ko umwihariko w'ibiganiro byacu tutakubwira ibintu bizakugora kubona cyangwa se ibintu bigoye kubigeraho. Ahubwo uramutse ugendeye kuri iyi mirongo tugiye kuguha, uzahita ubona impinduka mu byumweru bitarenze bibiri. Iyi ni Hot 250 TV, njye nitwa Diana Kiteka, nongeye kuguha ikaze muri iki kiganiro. Nk'uko tubikesha imbuga zandika ku buzima zitandukanye, harimo n'urwitwa medicalnewstoday.com, hari ibintu by'ingenzi ngo ukwiye kwibandaho niba ushaka gutakaza ibinure byo ku nda, harimo na bya bicece twavuze. Ikintu cya mbere ngo ni ukugabanya isukari. Ngo iyo uriye isukari nyinshi, umwijima uba wuzuye ikitwa fructose nyinshi, bityo ukayihinduramo amavuta yo mu bwoko bwa fatsi, aribyo binure bibi. Ibi binure rero nta handi byibika atari ku gice cy'inda. Iyo bigeze ku isukari iba mu binyobwa byo biba bibi kurusha, kuko ngo niyo aba ari nyinshi cyane. Niba uri umuntu ushaka kugabanya inda, uzirinde kunywa ibintu bifite isukari nyinshi nka za fanta n'indi mitobe iba yanyujijwe mu nganda, kuko biba byongewemo amasukari. Ahubwo ushobora kwikorera imitobe wowe ubwawe ukoresheje imbuto ndetse n'imboga z'umwimerere. Ikindi kintu uzirinda ngo ni ifarini. Ifarini ni imwe mu bintu bishobora kukongerera amavuta yo ku nda, bityo ukarushaho kubyibuha kiriya gice. Rero aha turavuga nka za keke, imigati, capati, amandazi ndetse n'ibindi byose bya patisserie biba bikozwe mu ifarini. Ngo niwiyima ibi biryo birimo ifarini, bizakugabanyiriza inda mu buryo utatekerezaga kandi bibe mu gihe gito cyane. Ikindi kintu ngo uzibandaho niba ushaka gutakaza ibinure byo ku nda, ni ukurya proteine nyinshi. Proteine ni imwe mu ntungamubiri burya zifasha gutakaza ibiro, mu gihe kurya karore nyinshi aribyo bituma ibiro byawe byiyongera. Abahanga rero bavuga ko kurya ifunguro ririmo proteine bifasha umubiri kudashaka ibiryo birimo za karori nyinshi nk'amasukari, bityo bikakurinda kuba wabyibuha cyane ndetse no kuzana bya binure byo ku nda. Ni byiza rero mu gihe ushaka gutakaza ibinure byo ku nda ko ugomba kurya ifunguro ryiganjemo za proteine. Hano tuba tuvuga nk'amata, amagi, imboga, ubunyobwa ndetse n'ibinyampeke. Ikindi kintu ugomba gukora ni ukurya imboga n'imbuto cyane. Ibi ni bimwe mu bikungahaye kuri fibre ndetse n'isukari nziza, bizagufasha kugabanya amavuta ashobora kwibika ku gice cy'inda. Iyo ufata ifunguro ryiganjemo imbuto n'imboga bituma utabyibuha inda. Ikindi kintu uzakora ngo ni ukunywa icyayi cy'icyatsi cyangwa se green tea. Iki cyayi rero ni cyiza cyane kuko ngo cyuzuyemo antioxida, zikaba zisohora imyanda mu mubiri ndetse n'amavuta mabi akenshi aba ari kuri cya gice cyawe cy'inda. Ni byiza rero ngo gufata green tea mu buryo buhoraho niba ushaka kugabanya bya binure byo ku nda. Ikindi kintu ngo abakobwa benshi n'abamama bakunda kandi nyamara kibatera kubyibuha inda mu gihe cya vuba, ni icyayi cy'amata ndetse n'igikoma unywa nijoro birimo isukari mbere yo kuryama. Ngo ni byiza ko ubara amasaha 3 mbere yo kuryama nta kintu washyize mu nda, kuko bifasha umubiri wawe kutabika amavuta menshi ari yavamo wa mubyibuho uza no ku gice cy'inda. Ikindi kintu uzakora ni ukunywa amazi menshi
Ni byiza kuzirikana ko buri gihe amazi ari ubuzima ndetse anabasha kugabanya amavuta menshi aba ari mu mubiri. Niba koko ushaka kugira mu nda hato amazi buryo uzayagire inshuti yawe magara. Nibiba byiza uzajye uhera ku mazi ashyushye mu gitondo umwe nk'itasi imwe y'amazi ashyushye mbere y'uko utangira umunsi wawe. Ikindi kintu wakora ngo ni ugukora siporo. Ubu tukubwiye ibindi byose tukibagirwa imyitozo ngororamubiri twaba rwose tukubeshye. Ni byiza rero ko wakora siporo ngo zigorora mu nda nka za abdomino cyangwa se pompaje nkeya ku munsi kuko bigufasha gukomeza imitsi yawe y'inda. Iyo ukoze izi siporo ntabwo mu nda hawe haba hadedema cyangwa se horoshye kuko nibyo bituma inda yiyongera cyane ahubwo ngo uhora wemye mu nda hawe hagororotse. Tugenda twumva uburyo bwinshi bavuga ko wakoramo regime ngo utakaze ibiro byo kunda. Harimo n'abantu bahitamo kwicisha inzara kandi ibi si byiza ahubwo bituma igifu cyawe cyagira ikibazo cyangwa se ukaba wagira ikibazo cyo kubura amaraso mu mubiri. Burya kugira ngo uzagabanye ibiro mu buryo bwose bwiza ukenera kurya ariko ukagira imirire myiza. Niyo mpamvu hari ubwoko bw'ibiribwa warya ngo ugahaga kandi ugatandukana n'ibinure biza kunda. Uzakenera kwibanda kuri aya mafunguro ndetse no gukora ya siporo twavuze ifasha inda niba uri umuntu wifuza kugira mu nda hatoya. Rero hakozwe ubushakashatsi mu biryo bigera kuri 30 byakunzwe kuvugwaho ko bifasha kugabanya umubyibuho cyane cyane ibinure byo kunda. Muri ibyo 30 baje gutoramo ibigera ku 10 ngo ibi nibyo byagaragaye nk'ibitanga impinduka nziza mu gihe gito. Ibi biribwa bigize indyo yuzuye mu gihe wabifashe uba winjije intungamubiri zuzuye rwose. Uru rutonde rero rugizwe n'ibiribwa biri mu byiciro bitatu by'ingenzi by'intungamubiri umubiri wawe ukeneye. Harimo ibikungahaye kuri fibre, ibikungahaye cyane kuri proteine ndetse n'ibiribwa bibonekamo ibinure byiza. Ikiribwa cya mbere ngo ni yawurute. Yawurute tuvuga hano si zimwe zirimo amasukari cyangwa se ziba ziryohereye. Ahubwo ngo ugomba gushaka yawurute iri natural ngira ngo ziranaboneka hano mu Rwanda. Iriye yawurute rero iri natural ngo iba yuzuyemo ibyitwa probiotics bifasha igogora ndetse no kurinda kwirundanya kw'ibinure. Ikindi ngo yawurute iba yuzuyemo proteine zigufasha kugumisha igipimo gikwiye cy'isukari mu maraso kandi gatuma wumva uhaze iyo uyinyoye aribyo bigufasha kudakenera gukomeza kurya buri kanya. Ikindi kiribwa ngo uzarya n'ubunyobwa. Usibye kuba ubunyobwa buryoha ngo ni n'isoko ikomeye ya proteine, fibre ndetse n'ibinure byiza bitangiza ubuzima. Ubunyobwa bufasha kugenzura urugero rw'isukari mu maraso kandi ngo burimo ibice bishobora kugabanya cholesterol mbi ari nayo ikunda kwirundanya kuri cya gice cy'inda bikaba byatuma ugira mu nda hanini. Nurya ubunyobwa ngo uzirinde kurya uburimo umunyu mwinshi kandi tubibutse ko n'ibihwagari nabyo bifatwa nk'ubunyobwa nabyo no kuvuga ko wabikoresha. Ikindi kiribwa ngo uzarya ni ibishyimbo. Ibishyimbo turabimenyereye ni ikiribwa dukunze gukoresha mu ngo zacu kandi tuzi ko habaho amoko menshi yabyo. Rero byose bihurira kuba ari isoko ikomeye ya kalori nkeya ahubwo bikagira proteine nyinshi. Ibishyimbo bikize kuri fibre ndetse na fer. Fer niyo ifasha kongera amaraso. Ikindi kintu uzibandaho kurya ni amagi. Abahanga bose mu gufasha abantu gutakaza ibiro bazakubwira ko gufata amagi nk'ifunguro rya mu gitondo bizagufasha gutakaza ibiro wifuza. Gutangiza umunsi wawe rero urya amagi cyane cyane amagi atogosheje bizakurinda kugira inzara vuba kandi twibuke ko amagi akungahaye kuri proteine nyinshi kandi akagufasha kubaka imitsi yo kunda igakomera. Niyo mpamvu nuyitoza kuyarya utazagira cya kibazo cy'umubyibuho uza kunda. Ikindi kiribwa ngo ni amafi. Amafi tuzi ko ari mu cyiciro cy'inyama z'umweru zizwiho kuba zidateza ibibazo umubiri nk'inyama zitukura. Amafi kandi tuzi ko ari isoko ikomeye ngo ya proteine ndetse agira n'ibinure byiza byo mu bwoko bwa omega 3. Aya kandi ngo atuma igogorwa ryayo rikorwa gahoro gahoro ndetse akaringaniza n'isukari mu maraso. Ngo ni byiza ariko kurya amafi atetse kuruta kurya ayokeje.
Ikindi kintu kizagufasha ni amavuta ya elayo. Aya mavuta agira akamaro kenshi kenshi cyane nkuko twabibagejejeho mu biganiro byacu bibanza. Umuntu wese ngo wifuza gutakaza ibiro ngo niryo banga rikuru burya yajya akoresha. Aya mavuta ya elayo atwika ibinure bibi mu mubiri cyangwa se ibyo bakunze kwita cholesterol mbi. Rero ngo kunda ni hamwe mu hantu aya mavuta agirira umumaro kuko akenshi bya binure byose bibi biza bikirundira ku gice cy'inda. Imbuto nazo ziri mu biribwa uzarya bikagufasha kugira mu nda hato. Imbuto hafi ya zose nta kibazo na kimwe ziteza cyo kuba wabyibuha inda. Ahubwo kwibanda cyane nko kuzifite amazi nk'amaronji, watermelon, imyembe ndetse n'ibindi bizaguha umusaruro wihuse mu gutakaza ibiro kuri yanda wifuza gukuraho ibinure. Imboga kandi za epinari nazo ni imboga zigufasha kugira igipimo kiri hasi cya kalori kandi tuziko zikungahaye ku ntungamubiri nyinshi nka fibre ndetse na calcium. Urundi rubuto uzakoresha burya rukagufasha kugabanya mu nda hawe ni avoka. Avoka yo ifite umwihariko cyane ku zindi mbuto kuko twabonye ko amavuta yayo akora nk'amavuta ya elayo. Amavuta ava muri avoka agira ibinure byiza bitangiza umubiri ndetse inakungahaye kuri potassium cyane ikanatuma udasonza. Kurya avoka buri munsi bituma utakaza ibiro ku rugero rwiza kandi n'inda yawe igahora igororotse. Ibi tuvuze rero byaba kurya ibi biryo tumaze kubabwira ndetse no gukora biriya twahereyeho harimo nko kugabanya isukari, kunywa amazi menshi, gukora siporo zifasha kugabanya inda, kwirinda ifarini, kurya imbuto n'imboga, nubikora rwose nta kizakubuza kugira mu nda hakunejeje cyangwa se mu nda hato wifuza. Gusa ikintu kimwe ugomba kumenya no kuzirikana nuko ibi bintu kugira ngo bigufashe ubigira discipline yawe. Ntago bivuze kugomba kubikora uyu munsi ngo ejo ubireke wongere ejo bundi. Ibanga ni ukubikora iminsi yose kuko twabonye ko impinduka uzatangira kuzibona mu byumweru bibiri ariko ntibivuze ko nabwo uzahita ubihagarika ahubwo ubigira ubuzima bwawe ugahora uri kuri wa murongo wifuza. Soza ikiganiro rero ndagushimira cyane kuba wadukurikiranye. Nukora ibituvuze uzatwandikire utubwire impinduka wabonye cyangwa se niba uri umuntu wabikozeho nawe waduha ubuhamya gato hano muri comments. N'ibindi bitekerezo byanyu rero byose tubihaye ikaze mwatwandikira mu gasanduku ka comments. Njyewe nitwa Diane Akiteka, iyi ni Hot 250 TV. Wibuke gukora subscribe dukomeze tubane mu biganiro byacu byose.